Guys, once again nongeye kugaruka. Niba ushaka ukuntu wazamura YouTube channel yawe cyangwa views ndetse na subscribe, n'umwana ngo twigiremo ukuntu icyo ugomba gukora. Bibwire ko buri izingiro rya byose aba ari title cyangwa umutwe wita inkuru yawe. Niyo mpamvu nje kano kanya kugira ngo ushobora kumenya umutwe wa nyawo wita inkuru yawe, ukabasha kubona ama views, kandi ukabona ama views zigomba kujyana na subscribe. Mbere na mbere ndagusabye kanda subscribe, like ndetse na comment. Ufite ikibazo cyose twandikirane kugira ngo tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Usaba kuza gufungura akazogera. Ni wa muhungu wanyu Shyaka Achille. Reka dutangire. Icyo uzakora, uza kuri Google Chrome cyangwa Chrome yawe, uyifungure gutya ubibona muri screen yawe. Irangiza gufunguka, uzajya hejuru muri research ya Google, sorry, wandikemo ati rapid tags, cyangwa nk'uko ubona bise byandika no kubera njye mba nkunda kubikoresha cyane. Aha icyo bino bintu bigufasha kumenya title cyangwa umutwe uri gutrendinga cyane ku mbuga nkoranyambaga. Umutwe akaba ari uza gukoresha, ukagufasha kugira ngo cya gihe umuntu aba asearchinga video, nawe wawe ize kuza mu z'imbere, kuko hari igihe umuntu ashyiraho umutwe ugasanga ntago izo video ziri gukoreshwa cyane cyangwa uwo mutwe ntago uzwi. Noneho iyo ugeze hano, uraza ugafungura ndetse ukanda like, subscribe. Uraza ugahitamo hano hambere, warangiza nanone ukaza ugahitamo hano ku gatuku. Rero iyo ugeze hano hantu noneho guys, noneho hari ibanga, ndetse mbibasaba kujya mujya mukoresha ino example kuko irafasha cyane kandi bituma video zawe zigaragara kuri Google search. Uza hano hejuru aha, ukandikamo umutwe wa ya nkuru ushaka kuza gushyira kuri video yawe uba wamaze kuyitegura. Nk'urugero, wandikemo uko wabona views na subscribe wenda. Rero umaze kwandikamo, urasearchinga, warangiza ukamanuka hano. Urabona ko handitse ati uko wabona subscribe na views, uko wabona abasubscribe kuri YouTube, uko wabona abasubscribe benshi mu gihe gito, gura subscribe, how to buy subscribe, how to get one subscribe. None urabona ko ino mitwe igiye itandukanye. Wowe uraza ugahitamo ubundi kuko ubona wenda kujyana na ya nkuru yawe. Noneho turebye ku ya mbere, ino ya mbere urabona ko bitandukanye na kwa kuri twari tugiye kwandika. Rero bino bintu bagusabye cyangwa bakweretse, niwo mutwe uba ukwiye guhitamo, ukaza kubanza ku nkuru yawe gutya wanditse, ukaza kubona kongeraho ibindi nyuma, ariko wabanje uno mutwe. Urabona bwa mbere waza ugahitamo n'umutwe wa mbere kuko niwo uri gusearchinga cyangwa uri gutrendinga ku mbuga nkoranyambaga. Noneho n'uwa kabiri bitewe na ya video wakoze. Ikintu cyose uraza ukacyandikamo bitewe na video ukoze cyangwa nta mutwe wagennye wo kuza gushyira ku nkuru. Mbabwira ko burya umutwe ari wo ugena inkuru, cyangwa uwo tuza gutuma ya nkuru yawe iza kurebwa ndetse ikaza no gukundwa, bitewe na wa title wahaye wa muntu, ku buryo wa muntu naza guhura na ya title araza kugira amatsiko yo kuza gufungura cya kintu. Rero niba uri mushya, nagusabye kanda subscribe, like ndetse na comment. Bibutsa ko nk'urugero ushaka nko gutaginga, uje ugakata nka hano, nk'urugero akaba gutya, urabona ko wahindutse umutuku. Hano biguha ama tags aba ari gutrendinga cyane. Nk'urugero tuvuge ngo koresha ati ni gute wenda babwira ati buri nkuru yose mukoze mujye mubanza mwibanda kuza kubanza gushyira iyo title hano, kugira ngo bakwereke title biri gutrendinga cyangwa ijambo riri gutrendinga cyane, ko bino bigufasha kuzamura views. Ndagushimiye warebye ino video. Niba utarakanda subscribe, banza ukande subscribe, like ndetse na comment, na sharing kugira ngo ino video igere kure. Rero umusore wanyu Demin, ndabashimiye. Thank you, bye.